Restora tuzanye mariyoni nziza no kuri ngiye nayishimiye wakoze cyane. Erega mwana wanjye urebye nta kiza ntagukorera. Asa ubundi Jori, ubundi ari ngiye na mama wawe ukunda nde? Yewe papa, urebye nuko urimba kunda mwese kandi mbakunda urukundo rumwe runangana. Okay, sawa. Ngaho reka tuvuge nk'ubu ngubu ngiye nko mu Buyapani, mama wakajya mu Bufaransa. Nihewa ninde wahitamo kugira ngo mujyane? Umva papa nawe ra birumvikana rwose nahitamo kujyana na mama wanjye mu Faransa. Rata ntureba ukunda mama wawe kundusha noneho najya nabyemera? Oya papa rwose ibyo uvuze ntago ari ukuri. None se reba nk'ubu ngubu nakuze nshaka kuzasura Ubufaransa, none se ubwo urumva ari gute najya mu Buyapani kandi ngiye nkunda Ubufaransa? Birumvikana cyane rwose. Sawa, ngaho reka tuvuge ngiye mu Bufaransa, mama wawe aba yari ujya mu Buyapani, noneho ni kihe gihugu wajyamo? Ariko papa nawe rwose jya urekera gukomeza kwigira nk'umwana, none se ubwo urumva ari ikihe kindi najyamo nyine? Najya mu Buyapani. Aha, sawa ntureba, none se kuki nyine uvuze ko wasura Ubuyapani kandi ariyo mama yaba yagiye, kandi ukaba wambwiye ko ukunda Ubufaransa, kuki utaguma mu Bufaransa ngo tugumane? Ko papa nawe rwose komeze kwigira nk'umwana, none se nyine ubwo urumva naguma mu Bufaransa kandi naba narabusuye, ubwo nyine najya mu Buyapani kuko icyo gihugu naba ntaragisura na rimwe. Rukundo nawe wahageze ni karibu kabisa. Shado nyine nanjye ubu ngubu natangiye butike, ndimo ndacuruza kugira ngo ndebe ko hari aho nakwigeza. Yewe ibyo wubiretse, ahubwo mbwira kubera iki bose batita ku bakiriya? Dore yirirwa ku matelefone ahamagara yivugishwa ubugambo bwinshi, ni ukubera iki? Yewe uri mukuri, bose wanjye ni uko ateye, ni uko yirirwa ku matelefoni ntajya yita ku bakiriya, mbese ni uko yatubereye. Sawa, reka nanjye mpite nigendera. Ye, utanampaye se? Oya shawe, ikora iryo kosa ni ukurigenda umpaye. Niko sha Jori, va hano mu biro byanjye nonaha, ndagukeneye kajya vuba vuba. Ye, boss, none se byaba ari amahirwe, uranshakira amahoro? Ndavuze ngo va hano mu biro byanjye nonaha. Yego boss, nahageze, niki mwanshakiraga? Niko sha Mucyo, nahoze kare nkureba uri munajya impaka nturiyamukiriye, kandi nakubwiye ko ibyo umukiri avuga byose biba ari ukuri, wanyumvishe neza? Yego boss, ariko ndi kumva mfite n'ubwoba. Urumva ufite ubwoba? Noneho se uyu munsi hari kosa rindi mbibi mwakoze mukaba mutaribwiye? Oya boss, mbese urebye umunsi nta mafuti menshi twigeze dukora. Okay, sawa, reka ibyo tubireke. Ahubwo mbwira, ni iki wowe n'uriya mukira mwarimu urimo murajyaho impaka? Boss, ni ukuri njye ntago njye njyayo impaka n'abakiriya, kuko nzi ko ibyo bavuga iteka ryose bari mu kuri. Nyine urebye ararimo ambwira ngo boss wanjye ni ikigoryi, ni igicucu, ibintu nk'ibyo nyine. Ye, reka sha, urumva uriya mushenzi koko? Kandi boss, koko urebye ibyo umukiriya avuga iteka ryose biba ari ukuri. None se ubundi turetse kujya kure y'ibintu, ubundi wowe wamushubije ngo iki? Boss, njye namubwiye ko ari mu kuri. No, ntabwo ibi nabyumva.